Ariko muzi kwikina basha. Rata ndeba mu maso igikobwa. Aha ntiwite ko nambaye kaki ngo ukeke ko ndwaye na bwaki. Njye ndi umuhungu wa Gasake, umuhungu w'isake. Burya nakugurira isake, ahubwo baguha isake ki mu rukerera tubyine waki waki, muri make nk'umunekera umoroki igikobwa. Aha uyu mutima urambwiye ngo nkubwire, ngo kandi nkubwira nubwira, ngo ntagire undi mbibwira, ngo ari wowe mbibwira, ngo kandi ntarindira ko bwira. Nanjye kambikubwire rero ibintu uyu mutima umbwiye. Urambwiye ngo nkubwire ngo ntukabwerabwere, habwerabwere kabwera, ngo igikobwa nturi kabwera, uri nyir'ubwiza bwiza bwera igikobwa. Kandi sha uyu mutima urambwiye ngo ntawe muresha, ngo uwakwireseshaho uyu mutima wamushwishwagura igishwishwi uti hoshi hoshi, ngo kuko uyu mutima warawufashe birofisho, ngo mu mfura urasumba imfura, ngo niwe mfura idateye impfunwe, ngo utakwita imfura, ngo uwo nguwo rwose umutima wanjye babipfa. Urumva atari njye ukwiye urwo rukundo igikobwa? Igikobwa, ni ukuri mufitiye imishinga myinshi cyane. Uku nguku ndeba nzagutambikana muri hoteli, nubwo moteri yanjye itakwatsa amatara, ariko mfite tara mu guterura nkatura hasi amaturo n'inoti bya gitare. Kandi burya ntutinye igikobwa, nubwo ibindi bitipi byagutuka bigutonganya ngo watambikanye muri hoteli n'uyu mutipe usa n'igitera, burya iki gitera byose byose cyarabiteguye. Nubwo nsa n'igitera, burya disi mfite tara mu kugatera nkatera nkahata. Ni ukuri nkatera nkahata, sinagatera munsi y'iminota 30. Ndimo ndavuga kariya gashabatoto n'abatipe baterana ku matama bataratangira kwitotomberana. Igikobwa, ninjye ukwiye urukundo sha.